Oya, ndetse reka nkubwire, umuntu arimo arajyaho ngo yagiye gukora ngo ubukwe ngo bwaya ngaya. Nta n'akabanza, nta nzu, nta n'akamodoka. Nagiye gutekereza ubwo bukwe, hari ibyo nabanje gukura mu nzira. Arangira. Nta muntu ubona mbonye 15,000 ndacuruza utuntu tw'utunyanya wo ku muhanda n'iki natwo tugahomba inzu icyo. Abakobwa ndetse n'abavuzi b'ingoma tuzi nk'abakaraza bagerageje. Inzu icyo gihe ndabyibuka ryamamaga ngo inzu ngo matera yose yatose, ko inzu babagamo yari igishitingi, yari ifite boro batanga amabashi. Icyo gihe haje umuyaga ukuraho we wenyine n'umwana mu nzu, imvura irabakubitira mu nzu, umwana aramutwikira, matera iratoha, ibintu byose byo mu nzu biratoha. Ubu urukundo se ntutewe ishema nawe? Newe ishema nawe. Ubwo se aho utari papa? Jugumila, jugumila. Shyiramo bano bantu, mana. Jugumila. Turakora Jugumbira. Nuko muri kuva mbere y'igihe, abageni bagomba kuba barimo. Reka.